Ni mu mudugudu wa Bihinga, umudugudu uri mu murenge wa Jenda ho mu karere ka Nyabihu. Ni umudugudu wubatswemo amazu ijana azatuzwamo abantu b'ingeri zitandukanye harimo n'abatagiraho baba. Umusaza Gasana ni umwe mu barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi batujwe mu gice kimwe cy'uyu mudugudu wa Bihinga. Nageze hano mbasanga abavandimwe bari bariho amazu iminsi baranyakira. Ubwo rero ubuzima nasanze ariko ari bwiza cyane. Usibye aba barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ku ikubitiro batujwe muri uyu mudugudu, andi mazu nayo yamaze kuzura ari nako hasigaye ibibanza hatekerezwa kuba hakubakwa andi mazu. Abanyamuryango ba FPR Inkotanyi mu karere ka Nyabihu ni bamwe mu bihaye umuhigo wo kubaka andi mazu abiri muri uyu mudugudu yo mu bwoko bwa Twin One azatuzwamo abaturage bo muri aka karere batagira amacumbi. Umuganda wo gutunda amabuye azifashishwa mu kuzamura ayo mazu niwo wahuriwemo n'abanyamuryango ba FPR Inkotanyi mu karere ka Nyabihu. Mushimishe Pascasi na Nkiko Jean Dodier ni bamwe mu banyamuryango ba FPR Inkotanyi mu karere ka Nyabihu. Abanyamuryango iki gikorwa tucyakira neza cyane ko imbaraga zacu nk'abanyamuryango ziba zikeneye kugira ngo dufatane urunana. Abanyamuryango badafite aho bari basanzwe batuye cyangwa se abanyarwanda badafite aho bari batuye babona aho baba, kandi twumva dushyize hamwe imbaraga kizagenda neza kikanarangira ku gihe nyacyo twihaye. Kandi twarabyemeje kandi tuzakomeza ku buryo abadafite amacumbi bose bizaba ngombwa ko babona aho baba, ntabwo tuzaba mu mazu meza abandi ngo nabo babura aho baba. Ni igikorwa cy'indashyikirwa cyane muri rusange nk'abanyamuryango gihesha ishema umuryango n'icubahiro. Aho umuryango utekereza kuvuga ngo reka twubakire abantu batishoboye ndetse ukoresheje abanyamuryango bawo, muri rusange ni igikorwa cyiza cyane kizagirira akamaro abanyamuryango bazaza gutura muri izi nzu nk'umuryango ukabahesha icyubahiro muri rusange. Umuyobozi w'akarere ka Nyabihu akaba na chairman wa RPF Inkotanyi mu karere ka Nyabihu Mukanda Isenga Antoinette avuga ko iki gikorwa bagitekereje mu rwego rwo gutuza abatishoboye ngo kandi ni igikorwa kizakomeza mu rwego rwo gutuza abaturage aheza. Kikaba ari igikorwa mu by'ukuri cy'abanyamuryango ba RPF Inkotanyi mu karere kacu ka Nyabihu, aho twarebye muri gahunda yo gutuza abatishoboye. Ni gahunda iriho isanzwe, gahunda ya leta yuko nta muturarwanda ukwiriye gutura ahantu habi, ukwiriye kubaho mu buzima bugoranye. Ariko mu by'ukuri nubwo dutangiriye kuri izi dufite gahunda ko bidukundiye ubuzima bukagenda neza, urugamba turiho rwa COVID-19 tukarutsinda, duteganya no kuba twakora n'ibirenzeho. Muri uyu mudugudu wa Bihinga ubusanzwe urimo amazi ijana hagiye kwiyongera andi mazu abiri azubakwa n'abanyamuryango ba FPR Inkotanyi, aho inzu imwe izatwara arenga miliyoni 8 z'amafaranga y'u Rwanda. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Nyabihu mu burengerazuba bw'u Rwanda.